kugira dukomeze kwakira uyu muryango w'umusore hari kugira ngo gahunda zose zikomeze mutwereke umuryango w'umusore utambuke tuwubone tunaramukanye kugira ngo gahunda zose zikomeze kugenda neza murakoze Mana nyagasani nishimiye umukazana ariko uyu mukazana zandira umwana pe umva mabukwe umugabo namutsindiye uvuga byinshi ni divorce umva mama umugore akomennye inzoga ceceka nyokwagira amafuti asagira vuba mama Ozana numwana w'intama Ozana wapfuye baby bitches wow sikoni uri mwiza byose birakureba uzi impamvu mwagaritse nciyeho aho uriya narinde numva ndagukunze cyane ya nifuza ko njye nawe twagirana connection y'urukundo irebe ukusa n'ukuri nyabindure ko wakunda umukobwa nawe izanye tugenda kajijose shit bas bitch urankunda cyane ntabwo nkunda bite nkurangiza none shit genda shari umva yizera mu bwite umva rata ngiye mfite urukundo ariko nta kintu na kimwe mfite wambabarira ukanyikundira tukazabana iteka ryose yo my love humura nzagutetesha nzagutonesha rwose shari humura humura rwose nzaguha ibyo utabonye humura shari tunigendere urukundo rwanjye niwe nari ntegereje bari banyishe ushimwe mana warakoze ushimwe mana warakoze ushimwe mana warakoze ushimwe mana haleluya ntabwo nakwicara ngo ntuze ndeba ibintu byiza nk'ibi ngibi niyo mpamvu mubona mpagurutse ndi mu mwuka wa nyawo w'ibyishimo wo kwakira abo bageni nta nubwo nshobora kugoheka nkibona aba bantu muri uyu mwuka umeze gutya ni mwiza cyane sinzi ko namwe mubishimiye sinzi ko aba bageni muri kubareba tubakire n'amashyi menshi cyane nuko rero tugiye ntibakira reka tubanze dusabire abageni umugisha tutangire dusenga abantu mwese mutuze tujye mu mwuka w'ubukwe bw'abantu dusabe n'Imana kubakira Imana ishobora byose
wowe waremye ijuru n'isi, wowe uduha kunezerwa, wowe uduha ibyishimo, nkweretse aba bageni, nkweretse abantu bari aha ngaha kugira ngo ubeze wayoboye ubukwe bw'ikana ukaza ugasanga abantu baba banezerewe ukabakomeza. Ndagusabye bana natwe kandi ukomeze imbaraga zo kuyobora ubukwe. Ni akanyamuneza ndi kukabona, ariko ndaza kugira igihe cyo kubaha umwanya abageni mubasange mwifotozanye nabo museke, n'abari ku buhanga bw'ibyuma baraza kuduha akaririmbo kabyinitse kugira twishimire ubu bukwe. yewe n'ubu ngubu mfite imyaka 40 ariko n'ubu ndacyafite abageni, nzabatanga n'umunsi n'umwe uzajye mugani wanjye. Mfite abakobwa benshi cyane, nzatanga umugeni, kandi ubu mbahaye umugeni wanjye kugira ngo muzazi wanjye mujye mutembera, njye nzabaha umugeni. Ariko kugira dukomeze kwakira uyu muryango w'umusore, hari kugira ngo gahunda zose zikomeze, mutwereke umuryango w'umusore utambuke tuwubone, tunaramukanye kugira ngo gahunda zose zikomeze kugenda neza. Murakoze. Twakira umubyeyi mw'abantu, munyakire. Mungu karame mama, wazanye umukazana, hajya n'umukazana wanjye nawe mugore wawe. Ma ndagushimiye mwana wawe, kwitumagiza ma mukaza. Karibu mu muryango wanjye mwana wanjye nkunda cyane, mwana ndakwakiriye. Kamaze ngutwikire n'iby'amaso y'abakecuru, uri mwiza. Murakoze cyane. Karibu urisanga, nzakubera umubyeyi umbera umwana. Nzakubera umwana muzima. Nukuri nzajya ngutuma agashirira, ngutuma agacupa, unkorere byose. Mwana wa karibu, ngwino wicara uganze. mama aravuze ngo azajya gutuma no kwituma. Nta kibazo, nzamugiraho n'ibikunda. Nta kibazo. Mwana mugana atanye kumvira. Murakoze, reka Ndashaka dushimire. kujyaho ndebe umwana wanjye ngore cyane. Ayiwe mwana wareka ndashaje, ariko nta kundi. Mbonye umuntu ugiye kujya nsazura. Reka tumushimire rero umubyeyi, nawe turagushimiye. Urakoze kwishimira abana bawe no kwishimira umukazana. Ndabishimiye n'ukuri. Ni nacyo cyari icy'ingenzi, ni nacyo iyo naza kukubona nta n'ubwo iyi misango yari bukomeze. Reka ababyeyi bari bagiye baniza amashyi bamimura. Murakoze na mama wacu turamushimiye kwishimira abageni. Umwanya ukurikiyeho ni umwanya w'ingenzi, bisaba twumvikane. Ni igihe tugiye kwakira cyangwa ni igihe tugiye kwerekana abageni bacu. Abageni mu byubahiro byanyu murahaguruka, abasigaye twese turatuza. Abageni ikaze, umwanya ni uwanyu. Twishimira abageni nyaboneka, twishimira abageni ariko habaye iki? Murakoze. Umwanya ukurikiyeho ngira ngo buri wese yawibwira. Tugeze umwanya wo kugira ngo abageni bacu bambikane impeta nk'ikimenyetso cy'umubano urambye, umubano cyangwa se kubana akaramata. Nasabaga rero abantu bafite izo mpeta ko bazitugezaho kugira ngo tuzishyikirize abazikwiriye bazikoresha icyo zigomba gukora. Batwihutishiriza di, batwihutishirize. Umukobwa wacu arakoze cyane.
mwishimire iki kimenyetso mu bantu. Umukobwa wacu nawe arakoze. Ubwo rero mugabo kandi nawe mugore iyo mbashyikirize iki kimenyetso kandi mugomba kucyubaha kanacyubahiriza. Turabanza wowe mugabo. Umugabo agiye kutwambikira umugore we impeta anamutwereka kandi anamutugaragarize ko amwishimiye. Mwanya n'uwawe mutware. Ko mutabyishimiye dira ko mutabyishimiye. Wambitse impeta nk'ikigeragezo cy'urukundo. Kaba kigabo we nzakwicisha imikini ngende ikigeragezo. Oya mureke. Madame. Oya mureke madame. Oya reka twose nibyo. Oya. Ndamuyobora ntacyo. Yera rugo nyigujaza. Ngende ikigeragezo. Oya byarangiye. Yeraga mu Yambika. Oya. Ntabwo uri ikigeragezo urushako we ntabwo uri ikigeragezo. Wambitse impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo ngukunda kugeza igihe tuzapfira. Ako wakireza ubuzubaka urugo neza ko mbona uri gute. Oya nibyo ngibyo. Dushimire abageni bacu. Neza yo meta pasta. Umwanya ukurikiyeho rero naho kugira ngo umugeni wacu nawe akora ikimenyetso nk'iki ngiki kugira ngo bigaragarire buri wese. Umugeni kandi wihangane no kunanirwa n'iki. Urabikora uvuga aya magambo. Wambitse impeta n'ikimenyetso cy'urukundo haba mu bibi no mu byiza. Nzakunda kugeza mpfuye nureba nawe nzaguca umutwe. Wishimira abantu. Murakoze. Mana Nyagasani nishimiye umukazana ariko uyu mukazana azandira umwana pe azamwicira mu nzu neza kuna mutunze urutoke kuna mujujubikanyije Mana ntaho gusengera uno mugore na wundi ntabwo nzi ko umuhungu wanjye azarwubaka. Wishimira aba bantu.